ko cyari njye mu gice cya 13 duheruka ubwo Peter yari atangiye ubuzima bushya butari bworoshye se buzamuhira. Ok, igice cya 13 wowe utarakanda subscribe turakwibutsa ko wayikanda hano kuri channel yacu Isiamani TV ibagezaho filime zisobanuye komedi ndetse n'inkuru z'ubuhererekane kabisa ibintu n'uburyohe. Ok, turakomeje n'inkuru ya 13 wowe wayikunze tunagushishikariza gukanda like share kugira ngo n'abandi bayibone. Mu gitondo nasubiye mu kazi ntangira gucururiza muri gare abagenzi bategeramo imodoka sinzi uko nakomeje kuzenguruka ngeze imbere mbona umuntu mpita nikanga cyane nsubira inyuma niruka kubera abantu benshi n'ibintu nari mfite mu ntoki byambuzaga kwihuta. Nagiye kumva numva umuntu amfashe amashati. We Peter, ni wowe umbona aho kunsuhuza ukiruka ugashaka kumpunga kumbi uwo nari mbonye nta wundi yabibiza inshuti twabanye mu buzima bw'ishuri naramubonye numva sinshaka no kuduhuza amaso kuko numvaga muri njye we naratangiye guhaga ubuzima nta muntu ushaka ko yamvugisha ariko ibyo byose naribeshyaga kuko atari wo muti wari kunkemurira ibibazo byari uruhuri muri njye. Jyewe bizi muvandimwe ntabwo ari ukugunga kuko nibagiwe igihango twajyanye ahubwo bizi oya nabyumvise Peter kandi nanjye amaso arama ibi byose ntabwo ari wowe ahubwo ni ubuzima urimo bugoye njyewe. Muvandimwe wanjye wabimenye rwose ni ubuzima ndimo butoroshye bwananiye kubwakira bigatuma niheba nkashaka guhunga uwo ari bo wese duhuye bizi polisana muvandimwe wanjye gusa ndumva mu gihe utarabona uko wiyegeranya waza tukaba tujyanye mu rugo kandi naho biteguye kwakira nk'umwana wawe kuko tubaye uko tubanye babizi neza. Njyewe oya bro oya ibindi byose nabyemera ariko icyo cyose nakemera rwose bizi kubera iki se noneho Peter. Njye oya mwana none se urabona aho ngiye hose nteza ibibazo rero aho kugira ngo mbe ikibazo mu bantu nabya duke nka ryama kare bizi Peter koko igihe twabanye cyose ntiwari wamenya uko nteye ubwo bizi yamaze kumbwira gutya ntekereza uburyo twabanye tukiri ku ntebe y'ishuri uburyo yantabaye nageze ibyago mu mutima ndavuga nti wabona ariho Imana yanyerekeje ubwo nahise mbwira bizi nti njyewe bizi ndakuzi wese kandi umbabarire kuba umuryango wawe nawushyize mu gatebo kamwe n'abandi ariko nanjye sinjye ahubwo nibyo nanyuzemo bikinkoresha kandi urabizi nk'uko twabisezeranye ntacyo umwe azabura undi agifite ubwo reka ndebe umuntu ngurisha tuno tuntu niyo mwe yampa make nze tugende. Ubwo nahise nyura ahantu nari nararanguye amashuka nari mfite nyabagurishaho gusa bampaye make kuko nari nayaranguye kuyo nari naranguyeho ndayafata ubundi nabizi dufata imodoka twerekera iwabo. Ubwo twagezeyo umukozi yarafungura bizi amakaribu ubwo njye nabizi twagumye aho twiganira ariko amasaha yicuma bigeze ku mugoroba ababyeyi babizi batashye tuganiraho gake ubundi bizi ahita avuga bizi papa uyu musore twariganye ndetse n'inshuti yanjye y'akadasohoka ubwo bizi yari abwiye ubuzima bwanjye kugeza ubwo anti wa Clovis anyirukanye n'uburyo bizi twahuye ndimo kuzunguza amashuka mu muhanda mama bizi wabonaga agahinda ari kose yahise avuga mama bizi bakobwa babyaye we mbega umwana ngo araruha akiri muto njyewe oya mama icya mbere ni ukwiyakira kuko Imana iba idufitiye imigambi myinshi kandi myiza bizi papa bizi wabonaga yatuye hasi yatuje yahise avuga wabonaga yatuje yahise avuga papa bizi wabonaga yatuje yahise avuga nuko sha icya mbere ni ukwiyakira mu buzima kandi ukirinda guhemuka
n'Imana irakurinda. Kandi no muri Bibiliya umugabo witwaga Yobu yarageragejwe bishoboka, ariko aba indahemuka mu maso y'Imana, birangira agororewe, kuko nta kitagira iherezo mu buzima. Ahubwo icya mbere ni ukwitwara gitwari ku rugamba. Njyewe murakoze cyane, ni ukuri kandi nkora nitwaritse rwose. Ubwo igihe cyageze tujya kuruhuka, bukeye Merekezo abizi aho yacururizaga amatelefone. Ubwo twakomeje kugenda tuganira ariko n'abakiriya baza. Umunsi wararangiye, undi munsi uragera, n'ubundi nari najyanye na Bizi ku iduka. Bigeze mu masaha y'umugoroba, papa Bizi ageze aho twari turi ku iduka, atuganirizaho gato, kuko yaraganiraga cyane. Ubwo ahise ambaza, papa Bizi, harya Pita uzi gutwara imodoka? Njyewe ndabizi cyane rwose, kuko papa Clovis yamfashije kuyiga ndetse no kubona perimi yo gutwara. Papa Bizi, mbega ngo amata arabyara amavuta! Ngaho noneho itegure tujyane ahantu. Hari umugabo w'inshuti yanjye washakaga umuntu wo kujya atwara abana be, noneho ngize amahirwe ndakubonye. Bizi, Pita mugende none, ahubwo mudasanga yabonye undi akisubira twese. Ubwo njye na papa Bizi twahise tujya kureba uwo mugabo. Bize atwakira papa Bizi, mugabo wa mushoferi naramukuboneye kabisa, kandi ndamwizeye, ni umuntu mwiza wa mugabo. Noneho uwo musore muri kumwe, papa Bizi, wabimenye rwose? Ubwo mugabo yaranyitegereje cyane ahita avuga, wa mugabo, inka yanjye niko sha, ko mbona uca mu jisho ra, cyangwa ni amaso y'abasaza? Papa Bizi, hahaha, ariko wa mugabo we ntugasetse. Ubwo umuntu ubonye bwa mbere ngo aguciye mu jisho, wa mugani wawe washaje, gira wambara amadarubindi. Uwo tukiri aho, abo bagabo bari gutera ubusi, nagiye kubona mbona ntuzacike mu gice cya 14. Ubuzima bwa Pita se amaherezo zaba yahe? Ese abonye iki kimutunguye? Ntuzacike mu gice cya 14 tomorrow, ejo. Wowe utarakanda subscribe, wayikanda kugira ngo dukomezanye. Kandi wowe wamaze kuyikanda, wakanda like, share na comment kugira ngo tubashe gukomezanya n'abandi. Murakoze cyane. Ni Alex Twizere bategura iyi nkuru, akaba ari we unayibabwira. Thanks.